Ubu koko amafaranga mwamenye kuyabara? Amafaranga mpera bakayabara. Kuri rimwe Kuko nkageza amafaranga nkageza ku arabarika. 10. Urumva? Hanyuma nimba iyi mibare Ni ukuvuga ngo utayishobora noneho miliyoni, ni ukuvuga ngo miliyoni, miliyoni 500,000 kujya 500 ni miliyoni. Noneho 200,000, kongeraho ibindi 200, 400,000. Urumva? Komeza umbarire numve. Bo 300,000 kongeraho 300, 600,000. Urumva? 700,000, 700,000 kongeraho ibindi 700. Ubwo byaba kangahe? Byaba ibihumbi magana miliyoni n'amafaranga. Miliyoni ni iki? Miliyoni n'300,000, 200 gutya. Ufashe 700,000 ukongeraho magana Mbese urumva arindwi. atari oya, miliyoni ntabwo irageramo, ko miliyoni ni 500,000. Miliyoni, urumva miliyoni arasaguka, ararengaho. Miliyoni ararenga. Nyine urumva ufashe 700,000 ukongeraho 700,000, ubwo Ni byaba miliyoni n'400,000. Wumva se? Urumva atari byose? Nibyo, Josephine yagusekaga, ntabwo azi ko imibare uyizi neza. Hanyuma wowe Josephine, ufashe 500,000 ukongeraho 500, sibyo? Ni kangahe? Njyewe ntabwo mbizi. Napo kandi wambwiye ngo wacuruza. Ariko njyewe ni ukuri ko Imana, mbonye amafaranga namenya kuyabara. None se ko Nyine natarayatunga? Yes. Nkayatunga se mbibwiwe n'iki? Ariko nyafite nazajya mbimenya nyine, nkamenya uko Mbese nyaje. 100,000 twongeye 100,000 byaba angahe? 100,000 wongeyeho ibindi 100, tubwo nabimenya. Kandi Damascene.